tekereza neza ukiri muzima. Ese bireba nde ye? Nawe birakureba. Umva re. Tega amatwi. Byiteho. Nawe birakureba. Twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4. Wowe uteze amatwi radio Ijwi ry'Ibyiringiro, nongeye kugusuhuza. Ubuntu n'amahoro by'umwami wacu Yesu Kristo bibane nawe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro nawe birakureba. Ndakurarikira kuba hafi nyakiramajwi yawe ngo tuganire. Uyu munsi turarebera hamwe ibyifuzo by'umugore mu muryango, ndavuga hagati ye n'uwo bashakanye. Ikiganiro wagiteguriwe kandi urakigezwaho na Gata Ruhangara. Dusenge. Uwiteka, mu ngiro y'ubugingo bwacu, nongeye kugushima ko utwitaho ukaturinda, kandi ngushima urukundo rwawe urutugaragariza. Waremye umuntu, ubona ko atari byiza kwaba wenyine, umuremera umufasha. Ndagusaba rero ngo abagabo bose bubatse ko wabaha ubushobozi bwo kumenya ibyifuzo by'abagore babo, ndetse babashe kubana nabo banezerewe. Mbyambaje mu izina ryiza rya Yesu, amen. Qui peut trouver une femme vertueuse? Elle a plus de valeur que les perles. Un cœur de son mari a confiance en elle. Elle est produit, ne lui fait pas défaut. Elle lui fait du bien et non du mal tous les jours de sa vie. Approchez l'amour, approchez l'amour, tu sentiras son odeur. Approchez l'amour, approchez l'amour, et il est patient, tu verras, tu verras. Approchez l'amour, approchez l'amour, il est doux, tu verras. Iyo umuhungu n'umukobwa bakimenyana, ndetse ubucuti bugatangira, akantu kose mugenzi we amukoreye akabona neza, akakakira neza, ndetse akabifata ko ari iby'igiciro. Ndetse kenshi usanga hari uwo ubwo umuntu yishyuza ko atahamagawe se, ko atifurijwe umunsi mwiza n'ibindi. Noneho bamara kwemeranya kubana, bagahinduka abafiyansi bigakomera. Iyo bamaze rero gusezerana, noneho babonye umwanya wo gukundana ku mugaragaro, nta kuvuga ngo mu rugo barantonganya natinze, reka tuzabona nejo iwacu hari indi mirimo banshinze. Ibyo byose biba bivuyeho, noneho hagatangira ubuzima bwo gukundana mwisanzuye. Ikibazo rero ni uko usanga ubwo buzima busa nk'aho burangirana n'ukwezi kwa buki, kandi bwakagombye ahubwo kuba intangiriro. Kubera iki umugore agenda ahinduka, umugabo akagenda ahinduka, buri wese ntamenye ibyifuzo bya mugenzi we, bigatuma hanatangira kuvuka ikibazo cyo kutumvikana. Hari umukobwa wabajije umuhungu bakiri abafiyansi atari ko kutakimpamagara kenshi mu munsi nk'uko wabigenzaga kera tukimenyana. Umuhungu aramubwira ngo kera yagira ngo arebe ko urukundo yarubona, none ubu yararwizeye kuko umukobwa yaramwemereye kubaba inshuti. Niyo mpamvu atagishyiramo imbaraga nyinshi kuko azi ko yarangije kwemererwa kuba fiance. Urumva rero ko bigenda bihinduka. Nk'uko natangiye rero mbabwira ko turebera hamwe ibyifuzo by'umugore, nibyo tuza kwibandaho muri iki kiganiro ndetse no mu biganiro bikurikiraho. Hari umugabo wagize icyo kibazo cyo kumenya ibyifuzo by'umugore we, amaze igihe gito yubatse urugo, atangira kubona umugore we atangiye kutanezezwa no kumusohokana, bakajya gusangira agafanta kuri butike cyangwa bakajya gusangira ibiryo muri resitora. Akibwira atahari
reka mugurira imyenda nibwo yanezerwa. Mu minsi yakurikiyeho ajya kumugurira imyenda, yibwira ko ahari byamushimisha. Amujyana aho yakundaga kugurira imyenda, umugabo amuhitiramo imyenda itatu myiza, ati ngaho ipime urebe muri iyi ngiyi itatu uwo ushimye, maze mbariwo nkugurira. Umugore arayipima ariko akagira ikibazo cyo guhitamo, umugabo bikamuyobera. Noneho afata icyemezo cyo kuyigura yose uko ari itatu. Ariko atashye abona umugore ntanezerewe ibibaye iby'ubusa. Umugabo akeka ko umugore wenda yari ategereje ko anamugurira inkweto. Umugabo ashaka amafaranga arazigura, ariko abona umugore ntagihinduka. Noneho umunsi umwe bari guhaha mu iduka, abonamo imyenda ya siporo. Umugore atera hejuru arishima cyane, asa nk'ubonekewe, yuzura ibi neza neza, yinginga umugabo we ati wambabariye mugabo mwiza, ukangurira iyi myenda ya siporo. Umugabo arayigura, umugore ataha amushimira, amutaka ukuntu ari umugabo mwiza, anezerewe, mbese bigaragara ko ahindutse. Ibaze uko umugabo yatekereje mu mutwe we, imyenda yaguze inahenze cyane, inkweto nazo yamuguriye, ukuntu yajyaga asohokana umugore we, ibyo byose bitanzeho amafaranga menshi. Ariko umugore ntanezerwe, agahorana umunabi. Ariko abonye iyo myenda ya siporo, amaso amuvamo, yitera hejuru, ibintu birahinduka, none abaye mushyashya. Ibyo byose bituma umugabo yibaza uko abagore bateye, ikibanezeza icyaricyo. Ahari naho nkurikiye kunyakira amajwi yawe, nshobora kwibaza iki kibazo: abagore bateye bate, bashimishwa n'iki? Umugabo ashobora kwibaza rero icyo umugore yifuza, kandi n'umugore aba yibaza icyo kibazo, ati umugabo yanezezwa n'iki? Ikibazo rero ni uko buri wese akora uko ashoboye, ndetse akagerageza kwitanga ngo arebe ko yanezeza mugenzi we. Ariko akenshi usanga icyo umugabo atanga ari icyo yifuza, ndetse n'umugore nuko, icyo atanga nicyo yifuza gukorerwa. Ibi rero bituma umuntu atagendera ku byifuzo bya mugenzi we, ahubwo agendera ku byifuzo bye bwite, nko muri uriya muryango twamaze kuvuga mu kanya. Ni ukuvuga ngo icyo nifuza njyewe mugabo nicyo nshaka gukorera umugore, cyangwa icyo umugore yifuza nicyo ashaka gukorera umugabo. Ni ukuvuga ngo icyo ukora ntabwo kiba ari icyifuzo cya mugenzi wawe, ahubwo uba ukora icyifuzo cyawe ukacyitirira mugenzi we ko nawe aricyo ashaka. Dufashe urugero kuri uriya mugabo, ntiyigeze abaza umugore we icyo yifuza cyamunezeza, ahubwo yahita agashyira mu bikorwa ati nimukorera siriprize cyangwa nkamuha impano y'ikanzu cyangwa nkamuha impano y'inkweto biramushimisha. Ariko ibyo byose abikora akeka ko bishobora gushimisha umugore we. Ntibihure rero n'icyo umugore yifuza, kuko umugabo yumvaga ko kugurijwa imyenda mishya cyangwa inkweto nshya byashimisha umugore, ariko si cyo cyari icyifuzo nyamukuru cy'umugore. Urugero rundi, umugore ashobora gutekereza ko kubaza umugabo gahunda ze z'umunsi ngo amenye uko nawe apanga ize, umugabo akabifata nko kumucunga cyangwa kutamwizera. Umugore ashobora kujya abwira umugabo ibyifuzo bye buri teka, umugabo akaba yabifata nko kumuhindura igikoresho cyangwa mu kirimi cy'amahanga tumanipulete. Umugore uko atekereza ko arimo kwereka mugenzi w'urukundo, ahubwo ndashobora kubifata nko kumutesha umwanya no kumutera uburakari. Ntibyoroshye rero kumenya ibyifuzo byawe ndetse no kumenya ibyifuzo bya mugenzi wawe. Mu mibanire yanyu rero niyo mpamvu bisaba ubwitonzi ndetse no kuganira, kugira ngo buri wese abashe kumenya icyo ategereje kuri mugenzi we batangiranye urugendo rw'ubuzima. Ni nayo mpamvu kenshi bakunda kuvuga ngo urugo ni ishuri, kuko buri teka umuntu ahora yiga uko abana na mugenzi we. Ibyifuzo rero bigendana n'uko ubuzima bwa buri munsi bumeze. Niba ufite akazi kenshi, wiriwe mu bibazo bitandukanye, icyo wifuza ni ugutaha ahantu hari umutuzo n'amahoro ngo ubashe kuruhuka. Niba ari umugabo wahuye n'icyo kibazo rero, akeneye kwitabwaho ngo abashe kuruhuka imiruho y'akazi n'impagarara. Umugore rero araza gutaha akeneye kwitabwaho no gukundwakazwa.
kandi wowe mugabo ukeneye kuruhuka ubwo rero ugasanga ibyo buri wese akeneye kuri mugenzi we bitandukanye kandi rimwe na rimwe bitari buze gushoboka kubihuza hakavuka kutumvikana umugabo nimba atashye akeneye kuruhuka kubera umunaniro afite umugore nkawe yamuhaye umwanya wo kuruhuka akeneye ko umugabo amwitaho kugira ngo amukundwe akaze urumva ko bitaza kugira gute gushoboka ushobora kwibaza ute se niba ibyifuzo bitandukanye kandi buri wese akeneye ko ibyifuzo bye byubahirizwa noneho bizagenda gute kugira ngo mubashe kuzuzanya icy'ingenzi ni ukubanza kumenya ibyifuzo byawe ukamenya ko duteye ku buryo butandukanye noneho hakabaho kuganira kugira ngo mugire icyo mwemeranyaho aha niho hasaba rero rimwe na rimwe kwigomwa aha kandi no hajya havukira ikibazo cy'amakimbirane kuko iyo mutavuganye ntago dufite ubushobozi bwo gusoma mu ntekerezo za bagenzi bacu ntumenye icyo umugore atekereza umugore ntamenye icyo umugabo atekereza ibiri mu bitekerezo byacu tubibwirwa n'ibikorwa byacu tukabibwirwa n'amagambo yacu igihe mudafasha umwanya rero ngo muvugane igihe mudafasha umwanya ngo muganire igihe mudafasha umwanya ngo muvugane ibyifuzo byanyu biraruhije ko mugenzi wawe abimenya kandi kubivugana byo bituma mubasha no kugira ngo mufate umwanzuro n'icyemezo hakavukamo kwigomwa nari maze kuvuga kuko hari igihe usanga bimwe bishobora kubangamirwa n'iby'undi umwe akaba yakwigomwa uyu munsi cyangwa ejo undi akamenya ko mugenzi we yigomwe nawe akazagira igihe cyo kwigomwa ibyifuzo bye reka turebere hamwe ibyifuzo bine navuga bine bikomeye bigirwa n'abagore cyane hashobora kwiyongeraho n'ibindi ariko ibi tugiye kuganiraho navuga ko ari nkabyo by'ingenzi icya mbere umugore yifuza gukundwa no gukundwa akazwa urukundo ni ingenzi ku kiremwa muntu cyose kugira ngo kibeho kuva umuntu agisamwa kugeza apfuye uburyo umuntu akeneyemo urwo rukundo nibwo butandukanye ukurikije ikigero ugezemo kuko uko umwana akeneye kugaragarizwa urukundo bitandukanye n'iby'umuntu mukuru cyangwa iby'umuntu maze gusaza iyo umuntu akirambagiza umukobwa ntacika intege kandi yaba amanywa cyangwa ijoro ahora ashaka uburyo yaturisha umutima w'umukunzi we amubwira amagambo meza kandi y'urukundo ibikorwa byiza amugaragariza ndetse n'uburyo amwitwaraho ibyo byose nibyo byemeza umutima w'umukobwa akabona ko umuhungu yamwihebeye ashingira ku byo umuhungu amwereka akabona ko urukundo amufitiye rukomeye ari ntagereranywa ariko iyo amaze kumugeza mu rugo biramukomerera kongera kwita cyane ku kumenya ibimushimisha umunsi ku munsi kugeza igihe bazamarana kugira ngo umugore agubwe neza rero kandi yumve ko yitaweho yifuza guhora agaragarizwa urukundo bityo bigatuma yigirira icyizere akagira ishyaka mu byo akora byose kandi akanyurwa n'ubuzima bw'urushako niba rero umugabo umurikiye ubona mu rugo rwawe ibintu byarabaye ibisanzwe nta gishya kandi bigasa nkaho ubona nta munezero ubi wawe ongera urebe uburyo wita ku mufasha wawe urebe uko umugaragariza urukundo nuko umukundwakaza kuko umugabo ukundwakaza ntashobora kubura umunezero iwe kuko umugore abanezerewe byose bigakorwa kuri gahunda kandi neza iwanyu hakaba ijuru rito hari umugabo umwe wibazaga icyo umugore we ashaka byaramuyobeye akajya avuga ati dufite inzu ni nziza muri karitsiye igezweho bakagira ibikoresho byo mu nzu byiza umugore akagira imyenda n'inkweto bihagije ku buryo hari n'ibyo ashobora kumara amezi abiri atarambara cyangwa atatu arakomeza uwo mugabo avuga ko akeka ko ari umugabo mwiza kubera yuko ntabwo anywa inzoga ntarakubita na rimwe umugore we ntajya agira intonganya mu rugo na rimwe kandi akavuga ko ntacyo barabura mu rugo ni ukuvuga ngo umugabo ahahira urugo ariko ikintu kimutangaza ni uko ngo umugore we ahora yimyoza agahora ubona afite umutima utanezerewe ababaye yibaza ati icyo abuze ni iki ko abagore batanyurwa koko nubwo bwose umugore afite ibigaragara byose ariko icyo umugabo yirengagiza kandi gikomeye umugore akeneye no gukundwakazwa no kwitabwaho n'umugabo atari ukumugaburira atari ukumwambika gusa
cya kumenya yuko bariye banyweye bivuje bameze neza yasokoje neza aho bakeneye kumenya n'impinduka zose zabaye ku mubiri cyangwa kuri wa mugore. Umugore yifuza ko umugabo yamenya yuko nubwo yahashye bya biryo ko umugore yabitetse neza cyangwa ko byaryoshye. Umugore yifuza ko umugabo kumenya nimba umugabo nubwo yamuguriye ya myenda yuko yambaye akaberwa. Umugore yifuza kumenya nibwo umugabo avuga ko ntacyo babura amwitaho, ko yasokoje neza, ko hari impinduka runaka zamubayeho. Akeneye amagambo y'urukundo ndetse no kwerekwa n'umugabo ko akimwitayeho nka kera. Iyo nakira imiryango mu kazi kanjye ka buri munsi, mbasaba gutanga amanota ku 10 ku bijyanye n'imibanire yabo uko ihagaze. Abagabo benshi biha 8/10 cyangwa 9/10. Amakeya bajya biha na 7/10. Ariko abagore bajya gutanga amanota bagatanga 3/10. Amenshi batanga 8. Kubera iki? Kuko umugabo yumva ko nimba ahahira urugo akaba abasha kwishyura inzu, nimba cyangwa yubatse inzu ye akaba mu rugo nta ntonganya agira, akaba bo muryango we bashobora kuvuzwa, akaba arya ku gihe, akambara imyenda ifuze, agasanga umugore yamutereye pasi, akaba atarwana n'umugore, akumva ko ashingiye kuri ibyo byose imibanire yabo ari nta makemwa. Niyo mpamvu abagabo benshi biha 7/8 ndetse ari nabiha 10/10. Ati ngende no mukirisitu ndasenga nkubaha Imana tukajyana we gusenga nkamwitaho. Ariko umugore we rero siko bimeze. Ku mugabo abona ko gukunda umugore cyangwa kumukundwakaza ari ukumenya ibyo akeneye mu buzima akabyuzuza ntagire icyo abura na kimwe ku mugabo. Ariko umugore we gusuka abona urukundo no kwitabwaho cyangwa gukundwakazwa, ntabwo we abibonera mu bintu bigaragara. Ibintu bigaragara nk'ibyo ngibyo umugabo ashingiraho, icyo bimarira umugore bimuha umutekano w'urugo. Ariko akenera amagambo meza, akenera kwerekwa kw'imvuneze cyangwa icyo yerekejeho umutima hari wakibonye. Niyo mpamvu hari ibintu bimwe umugabo atanatekerejeho umugore bishobora kumubera impamvu yo kutanezerwa. Niba umugore yambaye umwenda mushya, umugabo ashobora kutabibona. Niba umugore yakatishije imisatsi cyangwa yahinduye insokozo, umugabo ashobora kutabibona. Icyo gihe rero umugore yabonye ko ibyo byose bititaweho, nibwo atekereza ko umugabo atamukunda, atamwitaho, kuko atamugaragariza urukundo. Ariko umugabo uzi ubwenge kandi ushaka kuzakundwakaza umugore we ngo iwe amuhindukire umunezero, azibuka ibyo byose, amatariki y'ivuka ry'umugore, azamenya igishya cyahindutse ku mugore kandi abimumenyeshe. Icyo gihe umugore azumva ko anezerewe, kandi umugore unezerewe anezeza urugo bose, iwanyu hagahinduka ahantu ho kuruhukira. Hari impuguke mu bijyanye n'imitekerereze ufasha abubatsi ingo, yabonye ko umugore iyo abonye umugabo we atamugaragariza urukundo cyangwa ngo amukundwakaze, umugore agira uburyo bwinshi bwo kwerekana ko hari ikitagenda. Iyo bumwe bwanze akoresha ubundi, ashobora kwirakaza ku kantu k'amafuti, umugabo akumirwa akayoberwa uko bigenze. Ashobora gushinja umugabo amakosa adafatika, bimeze nko kwiyinza, agasa nk'uteganya ko umugabo agomba gusoma mu bwonko bwe ngo amenye icyo atekereza, abone ko abuze urukundo cyangwa affection. Umugabo rero ntabwo azabwira umugore ko yitwara nk'utagira ubwenge, ahubwo azamenya icyo umugore ashaka kuvuga maze amugaragarize urukundo. Birakomera kandi ntibyoroshye. Niyo mpamvu habaho ibiganiro nk'ibi, hakabaho kugira ngo abantu bumve ibibazo bibaho, kuko uzasanga abantu bashobora gutongana bagashwana. Wababwira ati mwapfuye iki, ugasanga nabo hagati yabo ntibazi ikintu gifatika cyatumye bashwana. Ugasanga umugabo arakubaza mubaza ati mbwira ni iki gituma tutumvikana. No kugira ngo agisobanure umuntu ushaka kubafasha, ugasanga bimubereye iki ikibazo, kuko ntashobora kubona urugero rufatika. Nubafasha akavuga ati umugabo arahaha, ati yego. Umugabo amenya iby'urugo, yego. Umugabo aragutonganya cyangwa aragutuka, reka da. Ikindi ushaka ni kimwe, umugabo yita ku rugo, akamenya gukorera urugo, akiha icyo ku rugo, akaba atakubwira nabi. Ikindi wifuza ni cyo ibyo bihagije. Bakarebera kubigeze gute kubifatika.
ariko abakurikira ibijyanye n'imiterere cyangwa imitekerereze y'abantu babona ko abagore bakeneye birenze ibifatika byo nakwita fiziki. Umugore akeneye kugaragarizwa urukundo mu buryo bujyanye n'amarangamutima, emotional sense, mu gihe umugabo we ashaka kugaragaza mu buryo bufatika, physical sense. Niyo mpamvu kumenya ikinezeza uwo mwashakanye ari byiza kandi ari ngombwa kugira ngo umenye uko muzabasha kuzuzanya kandi hatabayeho intonganya, ahubwo bikikora. Ibyo bwabyo umunezero mwashakaga cyangwa umunezero mwifuzaga mukawubona. Mugabo rero, hera mu gitondo ugikanguka, niba nawe ari maso umusuhuze, umubwire ijambo ryiza ry'urukundo, numara gufata ifunguro rya mu gitondo ushime ko bari guteguriye kandi ko ryakuryoheye, kandi nimba n'imyenda yawe bayigushyikirije ipfuze iteye ipasi, ibyo nabyo bishime kuko hari uwabikoze. Ubwo mwibutse ko ukunda imyenda kw'ibitunganyije, ko yita ku isuku y'urugo, uko akutekereza mu gitondo, imbaraga ashyira mu bintu byawe bikureba ubuzima bwawe, mbere yo kujya ku kazi musezere kandi umwifurize umunsi mwiza. Mu gihe cya saa yine bitewe n'imiterere y'akazi kawe, ubiterambere ryaraje, umuhamagare umubaze uko ameze, cyangwa ubimubaze mu gihe cya saa sita niba mudafatira ifunguro hamwe. Nutaha ku mugoroba ukigera mu rugo, ikintu cya mbere wihutira gukora ni ukumusuhuzanya urugwiro, ubundi ukuri bwakirwe ugashimira yaba ifunguro ry'umugoroba cyangwa icyo kunywa wateguriwe. Ibi byose wakoze bizatuma umugore wawe anezerwa kandi uba ufite amanota menshi y'umugabo ukundwakaje umugore we kandi nta faranga nari mutanze kuri ibyo ngibyo. Mu yandi magambo, gukundwakaza ntibisaba ubushobozi bwinshi, bisaba ubushake no kumenya gusa. Kwerekana urukundo abagabo birabarushya, ariko nanone abagore bakabikunda cyane, kubihuza rimwe na rimwe bikagorana. Niyo mpamvu habaho inyigisho nk'uko nabivuze mu kanya, kugira ngo niba umugabo atabikweretse ntibivuze ko akwanga, ahubwo rimwe na rimwe bigendanye n'imiterere yabo. Nawe mugabo rero, niba uzi ko umugore akunda ibyo bintu, ihangane ugire icyo ukora, urenge ku miterere yawe maze ushimishe umufasha wawe, maze ube wiyubakiye urugo ruzarama kandi ujye ukumbura ubutahi wawe kubera umunezero uhasanga, abashe kukuvura amavunane y'ibibazo by'ubu buzima. Uruhare rwawe rero rurakenewe. Umugabo niba yabwiye umugore we ko amukunda uyu munsi, yumva bihagije, nta mpamvu yo kubisubiramo, kuko umugore wabimubwiye kandi arabizi aranabibona, kuko ntujye umutera hejuru cyangwa ngo utongane nawe. Mugabo rero, ibyo ntibihagije. Abagore bakunda ibisubiwemo, ongera ubimusubiriremo ejo bundi, gutyo nturambirwe kuko uri kwiyubakira urugo. Nubwo ashaje mubwire ko akiri mwiza mu maso yawe, nubwo akuze mubwire ko indoro ye, inseko ye, umutima we udahinduka imbere yawe. Ibyo ubona akora byiza wibibona ngo uceceke, oya, bibone ubimubwire kandi umushimire. Niba yaryoheje ibiryo uti madamu watetse neza, niba yasukuye inzu kamubwira ko atavunikiye ubusa ko inzu yayisukuye neza rwose. Umubwire uko ukunda uko yita ku bana cyangwa uko yita ku by'urugo. Iyo ibyo byose ubibonye ukicecekera, agira ngo ntabyo ubona, akagira ngo ntumwitayeho, ntacyo bikubwiye kuba hari cyangwa kuba adahari. Kandi urebe igisetsa nuko ibitagenda turabivuga kugira ngo bikosoke nyine, ni byiza, ariko ibigenda neza ntitubivuge. Iyo ukunda kuvuga ibitagenda rero kugira ngo bikosoke, uwo mubana yibaza ati se ko bambwira ibitagenda ni ukuvuga ko nta bigenda ngira. Ibyo bigatera umuntu kutagira umutima mwiza, ariko iyo ubimubwiye amenya ko umukunda kandi umwitaho, bigakora ku mutima we cyane. Hari umuperezida wo muri Amerika witwaga Harry Truman, ngo yakundwakazaga umugore we ku buryo ngo akimurambagiza byamufashe igihe kinini ngo umugore amwemerere kubana nawe. Ngo yarambagije kuva mu mwaka w'1911 ashyingirwa mu 1919. Ngo bamaze kubana, ntabwo umugabo yahagarikiye aho urukundo, yakomeje kugaragariza umugore we urukundo ku buryo niyo yabaga ari mu ngendo hirya no hino kubera inshingano yari afite, atajyaga yibagirwa kohereza inzandiko z'urukundo umugore we. Umugore we amaze gupfa mu 1982, basanze amabarwa arenga 2,200. Umugabo we yamwandikiye
mukabati k'icyumba cy'uwo mugore ngo batangazwa n'ukuntu iyo myaka yose babanye basanze hari inzandiko umugabo yandikaga kandi atigeze yibagirwa kubwira umugore we uko amukunda kugeza ashaje. Urukundo rero rushobora kurwerekana ku buryo butandukanye. Aha niho twavuze mu biganiro byacu byatambutse ngo ni ukwiga ururimi rw'urukundo mugenzi wawe akoresha, langage d'amour. Ibi ubimenyera he? Mu kiganiro, mu gusabana cyangwa ibyo twita communication. Umwe akeneye gushimisha undi kandi uburyo bushobora gukoreshwa buratandukanye bitewe nyine n'uburyo umuntu ateyemo cyangwa ibyo yifuza. Hari ushimishwa n'inyandiko nk'uwo mugabo twabonye wo muri Amerika. Hari abakunda amagambo meza, hari abakunda impano, hari abakunda gutembera, hari abakunda gusangira hamwe muri resitora, hari abakunda ibikorwa bigaragaza urukundo, gukubita agashyi se, kurya ikinyunguti kitababaza, kurya inzara, kwicarana mureba televiziyo, kuba imbere y'umuriro mwota ntacyo muvugana, gufatana mu biganza, guhoberana n'ibindi n'ibindi. Ikindi umugore yifuza ni uko umugabo amwereka amukorera cyangwa amufasha imirimo imwe n'imwe iri mu nshingano z'umugore. Ibyo bituma umugore abona ko umugabo amwitayeho cyane kugeza ubwo amufasha ibyo atarakwiye gukora, bityo bigatuma abona ko urukundo rwe umugabo amufitiye ari rwinshi, bigatuma rero icyizere gikomeza kwiyubaka hagati y'abashakanye. Ibi bigatuma umugore yumva ko yitaweho. Niyo mpamvu rero umugabo nawe mugore buri wese akeneye kumenya icyo mugenzi we yifuza n'uko akora ibyo arimo gutegura byose mu rukundo rwabo. Ikiganiro cyacu kirangiriye aha. Ndakurarikira kuzaba hafi nyakira amajwi yawe ngo ukurikire umugabane wa kabiri w'ibyifuzo by'umugore. Wari kumwe na Gata Ruhangara. Qui peut trouver une femme vertueuse? Elle a plus de valeur que les perles. Un cœur de son mari a confiance en elle. Elle est produit, ne lui fait pas défaut. Elle lui fait du bien et non du mal tous les jours de sa vie. Approchez l'amour, tu sentiras son odeur. Approchez l'amour, et il est patient, tu verras. Approchez l'amour, il est doux, tu verras. Dusenge. Uwiteka, uru rukundo kandi uremye umuntu ku ishusho yawe kandi ntakibasha kukunanira kuko ushoboye byose. Niyo mpamvu nkweretse imiryango yose ngo ubane nayo, abagabo bagire ubushobozi bwo kumva abagore babo kandi n'abagore babashe kumvikanisha ibyifuzo byabo mu rukundo, bityo ingo zikomeze kuba ijuru rito ridutegurira ibyo tugiye gutaha vuba bidatinze. Byambaje mu izina ryiza rya Yesu, amen. Tekereza neza ugira ubuzima. Ese bireba ndaye nawe birakureba. Umva rero, tega amatwi, byiteho nawe birakureba. Twese biratureba. Ikiganiro nawe birakureba ni kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro FM 106.4.